yaravuze ati muze mwese abaremerewe muze musange nije ubarura muzanyambaza urugamba rubananiye satanga ingabo nishi zizapfa kubwanywe bagikomeye imbere yayo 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 igice cya mbere n'umurongo wa 27. urandiko Pawulo yandikiye ab'Ifilipi igice cya mbere n'umurongo wa 27 wonyine. Bibiliya yavuze ngo urandiko Pawulo yandikiye ab'Ifilipi igice cya mbere n'umurongo wa 27. Biravuze ngo icyakora ingeso zanyu zimere kuko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo, kugira ngo ninza kubasura cyangwa nintaza nzumva ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka umwe muhuje umutima kandi murwanira hamwe bwo kwizera ubutumwa bwiza. Amen. Kansubiremo kandi Bibiliya iravuze ngo icyakora ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo, kugira ngo ninza kubasura cyangwa nintaza nzumva ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka umwe muhuje umutima kandi murwanira hamwe kubwo kwizera ubutumwa bwiza. Amen. Duhimbaje izina ryawe ryiza Mana, wowe waduhaye umwanya wo kugera imbere yawe uyu munsi. tutinye warinze imitima ukarinda n'imibiri imibiri ariko yumva ko yogera imbere yawe, ariko umwuka wawe akayihageza. Ndagushimiye Mana kubw'intambwe za buri wese, ndagushimiye ubwacu kuba tuboneye umwanya. Bihimbarizwe Mana yacu, ubwizwe impundu zari mu bivuga gukuru wawe. Bino Mana ubane natwe, uneshe kamere y'umubiri, utekerereze y'iwacu, maze tuganirize ubwami bwawe buze muri twe, byerekane nawe mu izina rya Yesu Kristo wacu. Amen. Mbingu zikiondoka nchi zikitoa, aminiye ataona ahadi zinadu. Mbingu zikiondoka nchi zikitoweka, aminiye ataona ahadi zinadumu. Shima Imana yaduhaye umugoroba mwiza, Imana ikaba yaturinze namwe ikabarinda, kuba twashyize hano amahoro. Imana yabikoze nyamucunga.
ishimwe kuko twabonanye namwe yarashize iminsi, ariko ndishimye kuko kubana namwe mwese ntagize uwo mvuga wenda ngo uwosiga kuba muri kino kibanza byonyine gusa binejeje imitima yacu. Imana yabikoze ntiyagucubahira. Ndashima Imana kuko yabanye natwe mu rugenzi, twaje bigoye cyane, ariko Imana ishimwe kuko twashitse neza kandi tukashikira ku gihe, batubonera umwanya n'uburyo bwo gushika hano. Imana yabikoze ntiyagucubahira. Tuganire aya magambo dusomye kubera ko bwije ari ku mugoroba, amasaha aragiye, tuza gukoresha umwanya munini cyangwa muto cyane, uw'Imana iduheza ni uwo. Ariko nishimiye n'ikaze ryanyu abayobozi, Imana ibaheze umugisha. Nishimiye abayobozi b'amatorero, Imana ibaheze umugisha. Kuba ijambo riri ku mutima Yesu yabwiye abigishwa be 70. Iyo usomye Bibiliya bivuga ko yafashe bamwe batuma mu majyaruguru abandi mu majyepfo. 70 yari yatumye rwabo rwanda 10 rwanda 70 yababwiye ijambo bagomba kugenda ka password y'umurimo. Arababwira ngo mugende mu gisagara cyose aho muzaca, mugende mubwira abantu kuko ubwami bw'Imana bwegereje. Amen. Kandi aravuga ngo mbatumye muri abanyamahoro hagati y'abanyamahanga. Icyo gituma Bibiliya ivuga ngo mbatumye ngo muri nk'intama hagati mu masega ryabo. Yari ashaka kubabwira ngo muzageraho bazabanga, muzageraho batazabakira, muzageraho bazabafata nabi, ariko aravuga ngo muzarushirizeho kugira amahoro kuko mbatumye nk'abanyamahoro. Kandi amen, aho muzogera mbere yo kwinjira ngo muzababwire ngo amahoro y'Imana bani nawe, ngo inzu cyangwa umudugudu ngo uzaba urimo ukwiriye amahoro y'Imana ngo azamusanga, kandi ngo nazo watarimwo ukwiriye amahoro y'Imana ngo amahoro yanyu azabagarukira. Aho kandi bwarantangaje. Amen. Naka kajambo ufite ku mutima muri aya mezi, aho mpaye nja hose ko ndakababwira abantu bose kanango kubabwira umwanya mutoya. Yesu arababwira ngo muzabwire abantu kuko ubwami bw'Imana bwegereje. Mwinginge mu midugudu mubabwira ngo ubwami bw'Imana burabiri. Ngo nibabakira muzamu, ngo nibatabakira ngo muzotambuke musohoke muri uwo mudugudu cyangwe muri iyo. Ngo nimurangiza ngo mukunkumure umukungugu wafashe ku maguru yanyu. Ngo nimurangiza ngo mubwire nasomye Bibiliya y'Igiswahili yambwiye kubwira umukungugu ko twari icyari kigenderewe muri uyu mudugudu twari kubwira abantu ubwami bw'Imana bubegereje. None banze ngo bakabwira umukungugu ngo dore icyari kigenderewe cyari iki. None banze. Haleluya. Ariko ngo amare ababwira ijambo. Mbahaye ububasha, mbahaye ubutware, mbahaye ubushobozi, mugende hose muzirukana abadayimoni, muzokandagira za sokorobiya, muzorya ibyica. Yesu yari ababwiye ibintu bitangaje, arababwira
arababwira ngo ishakoshi mwishire ku ruhande ntimukajana ishakoshi musome bibiri n'ifaranga mu mufuko ngo muzozi kandi ngo ntimukagaye ibyo bazobagaburira ngizo bazashira ku meza ngo muzozi mbamare mwumva ukuntu Yesu yari yababwiye ayo magambo ariko mwumva igisubizo yagiye kubabwira ako ushaka kubabwira Yesu 70 iragaruka mubiriye nasomye ntiyigeze ibwira aho babwirije n'abakijwe bari wa gusa baragarutse ngo babwira Yesu baramubwira ngo mwige cagiye twagiye aho twagiye ducaho ngo abadayimoni bari kwaduhuka kandi ngo mwizina ryawe ngo mara Yesu aravuga atari ko none nico gitumye munezero cyo ni nico gitumye munezero koko mwagiye aho mwakiroze abadayimoni bakabumva Yesu aravuga ngo yahita munezezwe n'iryo jambo ngiki kigomba ico mugomba kunezerwa ngo nuko amazina yanyu yanditse mu gitabo cyo mu nako ngako nako ngengete kwa muzo dukora mu mirimo dukora ya misi yose ngiki jambo ngiri rimwe tugomba kunezerwa ngo nuko amazina yanyu yanditse mu gitabo cyo kunezererwa ibindi bikorwa waba wakoze yewe n'impumyi zahumutse wakoze utangaza umuziga w'umuntu warangiza kunezerwa yibaza ngo zina riranditse zina ryanje riranditse muzi gituma ngo Yesu yari yababwiye iryo jambo Yesu ngo yari yababwiye iryo jambo ngo kubera kuko yari abizi ko ngo hagiye kwaduka abandi bazakora ibitangaza kandi ngo bishingikirije izina rya Yesu ngo ariko amazina yabo ngo atanze umutoto mana yanje watatona pepo watafanya ishara bazakora ibitangaza Yesu aravuga ngo aba bose kibazo bafite amazina yabo yanditse mu gitabo amen ari Roma afunze abandikira nyuma y'amakuru yari amaze kumenya y'amagambo abiri gusa bya mbere bari barahagaritswe ngo umutima n'ifungwa rya Pawulo haza abandi bantu ngo bagenda bababwira kuko Pawulo atari intumwa y'Imana bishaka kuvuga gute ndetse ngo bashaka kubwira abantu ko iyo baraje ari intumwa ishaka amafaranga bati rero dore yagiye yanafunzwe itorero ryari ryasigaye Filipi inyigisho za Bibiliya zambwiye ngo ryari itorero risa n'ifite umwihariko kurusha andi matorero ngo kuko yarisuye kabiri arasura arabandikira ngo ndimukumva ngomba kuza no kubasura ubwa gatatu ngo mu gihe nzo bamfunguye ariko kubera ingo zimboshe kandi mbaye nitegereza ko nshobora gupfa ngo nindamuka mbaye ntaje nabyo ngo Imana izamenye kuko muhagaze neza amen irigira kabiri Epafrodito wari wajanye ubutumwa abishiriye Pawulo aje kubwira Pawulo amakuru y'Filipi hari wazutsemwe ngo akantu gasa naho hagiye kubanywa amacakubiri mu murimo w'Imana no Pawulo ngo yumva amakuru yuko hagiye kuvukamo amacakubiri mu murimo abandikira runo rwandiko rero ababwira kubihanganisha arababwira ngo ibyo gufungwa ntibihagarika imitima ngo iyo ndafungwa simba narabonye abo kwa Kayisari iriya hirya simba narabonye ntabwo nari kuba mbonye uburyo bwo kubwiriza abami n'abatware bo muri iki gisagara nabayeshejwe nuko nabonye uburyo bwo gufungwa ngomba mbona umwanya wo kubaganira
akababwira ngo ndimuhagarika imitima rero ku bwanje kandi namenye amakuru narabibonye barambwiye ukuntu ngimara kuva iwanyu ukundi kanisa ryasigaye rikomeye. Epafrodito yageze ino ngo amara ararwara. Musome Bibiliya. Noneho Bibiliya iravuga ngo murabizi ko inkuru zamaze gushika iwanyu ko yari yarenze ndetse ngo agera igihe cyo gupfa. Semeni amen. Ngo gupfa ko yari agiye gupfa ngo ariko Imana ngiye bikunda ngo kugira ngo itanongerera umubabaro ngo hejuru wo nari mfite n'uwo Paulo yari afite ubundi mubabaro yari afite umubabaro wo gufungwa ariko akababwira ngo ngimugira ikibazo gufungwa ngo ubutumwa bwiza ntibwigeze bufungwa. Amen amen. None numvishije inkuru z'uko muhamugenda uko utari. Amen. Ko ndabategera nareba uko muhaye mugenda kuva ndi muhaye mugenda nkuko nabasize. Amen. Epafrodito yambwiye amakuru nzi neza kuko mwahagaze nk'abagabo mukamaze ubutumwa bwiza bwa Kristo ngo kuva nkiva aho ngaho numvishe inkuru zanyu nziza ndabashima ndetse n'imfashanyo mwaduhaye zarashitse nazo ngo twarazibonye izo mwahaye Epafrodito twarazibonye nzamashima ngabarata ngo mu mahanga nzabarata ngavuga ibyayo kavuga ukuntu mukomeye muva kwizera ngavuga ukuntu mugenda muva kuri kavuga ukuntu mwahagurutse kwamamaza ubutumwa bwiza bw'Imana ngo aje kurangiza abandikira kano kajambo arababwira ngo ariko izo zose ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo. Semeni amen. Ikindi gitondo ariko soma hariya cyangwa ukimbwira ukuntu Paulo yavuze muri iri jambo icyo cyangwa ukimbwira ngo Paulo yabwiye abi Filipi arababwira ngo mu mibabaro ngo na katika wasiwasi mwahuye n'ibibagaragaza mwahuye n'imibabaro mwahuye n'ibindi ngo muhamubone biri mu rujijo bitabisobanuka neza. Aravuga ngo furaha ngo ni kama ndege mwishime ngo mumere nk'inyoni iguruka ibyishimo ngo biza biguruka ngo bigendere nko hejuru. Yaravuga ngo ni ukureka ibyishimo ngo bikaguruka ngo mu kirere kigaragara abantu bose ngo bakaguruka ngo kijye kumbwira kirambwira ngo ibyishimo by'abakirisitu ngo biza bifasha abapagani kumenya Imana. Abakirisitu ngo baneze ngo abapagani bagakunda Imana bakamenya Imana biciye mu byishimo. Agenda kubabwira nicyo gituma ariko bandikira ngo muzamwishime. Nongeye kandi kuvuga mu Giswahili wavuze ngo hara yari ko ashaka ijambo agiye gusubira kuvuga ngo rya kabiri ngo arabivuga ngo arasabira ngo kandi usubire kuvuga ngo mwishime. Arababwira ngo ariko bavandi nuko ingeso zanyu ngo zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo. Amen. Ingeso z'abakristo ngo zimere nk'uko Paulo yari kubwira amatorero y'Ikolosayi yabwiye Ikolosayi yababwiye amagambo ababwira ukuntu bagomba kwitwara nk'abakristo. Haravuga ngo mugende nk'uko bikwiriye mu mwami mumunezeze muri zose mwere imbuto z'imirimo myiza yose mwunguke kumenya Imana byose nzo byagije gusa. Nicyo bituma Paulo akabwira abi Filipi akabwira ngo mwebwe ndabingiza ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo. Ntimumere nk'inzo bapagani ngo mugende nk'uko bapagani. Abapagani bazogenda nk'abuhanzi bakavuga nk'abuhanzi bakarwana nk'abuhanzi bagatekereza nk'abuhanzi bakajya nk'abuhanzi byose ni kuzamura. Nuko mugende nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo. Muvuga ngo amen. Amen. Ndio. Ari Imana yanje we. Muvuga ngo amen nawe. Amina. Nuko ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo. Semeni amen nawe. Abindi bwira yo. Nuko ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo. Bavandi muziki kenewe no. Kabgaru kubwira abantu kuzera kabandi mumuri nzikije kwandikundira ni bazeriwe yarinze ngukubwira abantu
amina amina. nuko mugire ingeso zimeze nkuko zikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo. Babandi isi aho isi igeze none n'isi ifite z'abantu baba bakenera kugaragariza abandi bantu kurusha akajambo umwuka wera aretse kumbwira ejo bundi ko hari abantu bari mu guhaguruka agahaguruka afite imbaraga n'umwuka wera haje akora n'ibitangaza agahaguruka agasigira hariya yashika hano bigashira zamara gushira akananirwa gusubira niba abandi bari mu kurwanira mu gisirimba noneho ntaho ntafite gusubiza mu bakisuye hasi arakubita bamusanga no gusa kubera iki yageze hano adafite ingeso zifite zimeze gutya zikwiye ubutumwa bwiza bwa Kristo. Ni umugore cyangwa umugabo cyangwa umusore ni ukuri guhangana ndetse yaranasenze agenda mu butayu arimo kwiyiza ariko yarangiza akumva kakayengera ko mu minsi ya mbere arafashwe kakamusukuma bati zini susuruka ai shira nipewe. Hallelujah! Hasubire kuja gushaka imbaraga zamuje atashaka imbaraga zamusubije ku gatuti sijyaga yajanye zashize ninko kurasa bwana bidagara urugamba rugitangira cyangwa ukamurasa imyambi yose wari ufite muri runengu yose muri runengu yashira ugasigarana ubupinde mu maboko ubupinde budafite imyanya. Hanyuma kubera ko utakifite izindi mbaraga zagushiriye ku gatuti niba abandi bazagira bashaka kubiri ku gatuti akarwanira ku gatuti agasambanira ku gatuti akarogera ku gatuti yarahagaze imbaraga zamushirana nta nshuti zimusubiriye agakubano akibwira ngo none barani kuri YouTube nagezeyo kuri YouTube barango nije wabiwe narahamye barango namasubirayo bamenye ngo ndarabuye akakora inzoga hano akamera poto poto kubera iki tafite izindi mbaraga zisuba yarahagaze mu mari kwa mbere arayishimwa asigara ipoto poto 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 ningirani yazaje kurya akarya byose andavanguye achagiye karebe 97 umunsi umwe Dr. nabaga munsi y'ikaburimbo uja ku gace ndege hafi munsi ya hotel makafungira ngo yabaga muri kaburimbo no ngo uce tugera nk'umunsi umwe cyane nakanye
umusatsi urirabura umusatsi w'umweru umusatsi urizinga azagenda nisengera gusa afite ikirenge cy'inimero cy'icumi na zimwe arinjira gusa twari dufite uko wenda tutafari arinjira ngo ashike yama yicara ku ntebe y'aba boss aricara ntawe umuvuga turamubaza ngo si bita ujana aratubwira ati yewe numvishe bakwita ingoma hano bantu naho hafi hari agakanisa bene bwa bundi butoya bukanisa butoya bwa bundi bwa bundi bw'ikarimo bwo mu matete bose bitahanze ninde wibesha akamukora ku mutwe yari ibintu by'abaporo rero birane umwanya umwe muza munyoroka undi mwanya mugakora jewe bari none ngo mambe bakora usangwe munanira usangwe mundafunje none abantu bose bamenye ko wakijije bamenye ko wafata bamenye ko waririmba baze nabo Kristo naramukaje hazasanga utari Bibiliya ivuga ngo Pawulo yabwiye Galatiya aravuga ngo niwe uzutobarira ngo agadukura yica yica kaza dukura yica ngo azadukura hebe n'igica Kristo yakudukura w'igica yaje kuba umuntu wo kudukura ibituzengurusa zose icaha nice ishica zose tukabera imbere y'Imana nico gituma bavuze ngo yaje ngo azatwishira turabera imbere yawe ngo tutari umugayo ni Hallelujah. Azagishira arigera pe ridafite fite kizingano muga bese shuti nawe urumfuzake azagishira arigera pe ridafite fite kizingano yaranesheje yatsinzunga nziza yacunguye ito erari kuzamaraso abantu bakamenya ngo ejo ndazuka usanga abandi bantu bazi barya bambunye hanze ingeso zanje hanze igico Pawulo yabwiye abiroma arababwira ngo mubigitanga kizima kera gishimwa n'Imana niko kwibwira ko suku tugasobanura neza uko bashaka kuvuga suku baba igitambo ngo bakubare kuba wewe igitambo kizima nimusuhuke muzima hanze mu bandi bantu nicyo gituma biriwe ngo mubi igitambo kizima ni igitambo kiyaye kigenda ni represent ni pasite ni reve ni kinama ni umuyumbe muzima hanze ubera abandi igitambo ntukaba igitambo kizima cyera kitabifite hanze mu bandi bantu bakubona bagasangura igitambo bazakugenzura igitambo
bagazakigenzura musezero rya kera ngo bakakireba hasi akakireba no mu maso inka bagiye gutamba ngo nimba itari inenge no ku busenzi siko biri nimba ifite intege ku murizo njyaga gutamba yari inenge agasembwa kose iyamugaye ugutwi banazazimizo muri wandi bagazugura igakamwa amata menshi ariko igira ugutwi kumubwira ni inenge imbere y'Imana ipfu y'ijisho umukuba muto bagavuga ati inka nyamara iyo iturutse uruwandiza yikanga tizibona ino jisho ririmo agahu gatoya n'inenge ry'iyo kama bakakigenzura mu gitondo no nimugoroba no mu nkarano bakayireba mu ishera bakitegereza haba mu muhindurira abandi igitambo kizima mwebwe muhindurira abandi igitambo ingeso zanyu zibera abandi bantu k'igitambo ngaho mwapfuye kitopana kitaba ngo shona rapfuye kuza usuka kwasi hari imbere y'Imana indahirwe tubirana nabo bagisha sesho mu kuri nawe ndi mwabatije ngiri indahiro tubirana ngo Imana izayitegerezaho mu Kristo ngiri indahiro Imana izayitegerezaho mu Kristo kugeza ashaje kugeza ni mugoroba izimugendaho mu gitondo ni mugoroba ngo yayitegereza indahiro yahiye mu mati yaravuze ngo semene amen Paulo yandikira Biroma ngo ni ibada ya mtu binafsi ya mazishi na kufufuka na materaniro yo gupfa no kuzuka k'umukristo ngo umukristo arayira ngo ndapfuye kuzaha ngo ndazutse ngo Imana ikitegereza ngo nimbaraga imbere y'abahamya bagana ngo rapfuye kuzaha azutse ku bwanyu uzokora mureba nimba ari imbere yaje happy birthday Imana igenda yitegereza mu gitondo n'umugoroba nkuko yari akazagenda kwitegereza ariko idingwe watijwe kweli ese watijwe jana watijwe kwitanga muri 93 nkuko yari ngo yitegereza hati de buena idega masuwega je hati de buena kwa hati mwe ya tira reda kwingi jigi mwana kasiwa ai yaravuze ati muze mwese abaremerewe muze musange nije ubarura muzanyambaza urugamba rubananiye satanga ingabo nishi zizapfa kubwanywe bagikomeye imbere yayo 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 hallelujah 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 yagumanye nanje ibada n'amateraniro ngo yugufana kuvuga ku Kristo nta muntu utarayakoze utarabatizwa nuko utarabatara ariko ngo wabatizwa ngo numura n'indahiro bidaga n'indahiro Imana ndayitegereza safi ariko yaratuye cyangwa ntarara cyangwa yakuye ku bandi azukira ku bandi ariko nuko Imana ibafashe Imana ibaganze yeso zanyu zimere nk'ubutumwa bwiza bwa Kristo zise nk'ubutumwa bwiza bwa Kristo ushaka ndio nimba mwarasogongeye mukamenya ko Kristo aganiza nimumwegere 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 Kristo acha zambi yo ngaka kajambo kaje ku mutima we ngaka kajambo kaje ku mutima abantu bari mukubabesha ngo twarababariwe nigiye cy'umuntu mu ndakora icyo ashaka iyo ni uwo bivuze imbere y'abahamya benshi bangana ni uwo watakaza gakiza ukaja gihanu watakao ingia katika ufalme mkuu sio
washikao mapokeo dini ni wale ambao wamegeuka, ni wale ambao wametubu dhambi zao na kutaka. Hapana, hapana, hapana. Sio washikao mapokeo dini bila kuokoka. Angi dimweze bulase. Nindo wishi. Ninyalo. Tege. Sio washikao. Agora tangani kukima. Aho. Kamu. Kundu. Kumramgru. Kamenya so gatoya. Kubaga zagenda baje kubwiriza abandi bantu. Wakavuga ngo ndamubwiriza. Niyumva. Afite faranga. Mugiswari harambye ngo wari kubaka kajiya. Mufuko kuri kokoka. Ngo baza bagenda bakitegereza ku mutima. Bakavuga ati uyu nakiswa. Ngiye kumubwira ngo umuyoboke waje. Na niyemera kamugende cyane. Aramba ku faranga. Akanda kanyenyeri. Arakanda iyo mvugo y'ikigi. Ni ukanda kanyenyeri. Gukanda kanyenyeri. Kavuge we. Naka kajambo kamba baje mana yanjye. Ngo bari mu kwitwa yumbe bari mikasha. Ngo bari wayumbe bari mikasha. Aho. Bari kukubwira. No. Musuke wadana. Rero ngugera hano usanga ku mugongo bari bamutumiye. Mwikirize amen. Ngo amare kumutumira arababwira ati jewe rero mbere yuko ngenda mubaze mu mpesi $100. Ni uzu nziza y'umugore. Aho. N'umufuka w'ifu. Umufuka wakawunga nziza. Ibindi byose mbone kuba bazitike yo kubuzongezi wanyu. Ariko byihuse cyane. Muzishireho. Mushireho $100. Igitenga cy'umugore. Agafuka k'ifu kakawunga. Nicyo gituma bamwe aramukubita ngo ni bari mikasha. Ngo bayumva mukubwira abandi bantu. Yewe nagwaye. Ngo akavuga ngo banzushire kuri iri mikasha ngo tubone kugusengera. Hiyo ni uongo mtupu. Hawa sio watoto wa Mungu we. Hawa ni wapenda fedha. Ila hamaga umwamagaro w'abana b'Imana. Ingeso zabo ntizimeze nkuko tubyumva. Amen. Amen. Nzantanga. Mose yavuganye n'Imana Jaros wadana. Avugana n'Imana arayibwira ngo kubera kuko wewe mbangu kubona kabone ufite umutima wo kwarimba. Jewe nkuragamo. Kura mu gitabo cy'ubugingo. Imana iramubwira ngo ntibikunda ubona maze kwandika mandara mwana. Keretse gusa. Ubikura mbawe. None bari mukobesha ngo nta muntu wovamo. Ninde wabeshe gute? N'abagabo cyangwa abagore bari mugabo bagufite inyungu. Bamwe bari mukuza bafite inyungu kuba Kristo kugira ngo batawasiga muri bira bari basanga ngone. Bagatiana. Kuzwana cyo waje. Ahanyo. Amena. Ingeso zanyu bavane ngo zimbere kuko bikwiriye ubutumwa bwa Kristo. Ingeso zanyu nizibe kuko bikwiriye ubutumwa bwa Kristo. Mugende nk'aba Kristo. Apana kugenda nk'abapaga. Mugende nk'aba Kristo. Mwitware nk'aba Kristo. Munyambare Kristo. Ugende uzitware abantu batambuka. Kuko amagana
mau kwari kwarakishijwe gatandatu 2008 imvura yaravudutse hariya haji wacu ubona danyaje reka ndirwa amaze ndavumbuka ngo mvumbuke urana ndahana namani itonda iranyagira kanisa no kwiruka kabuze naho hanze izanirwa izanja kwirwa nkambona ndahanye imbere yawe kandi yabimbye kera aramwe ngo yiwe ngo cyane mu Kristo kwirwa kamuhana yiwe nabani ton sinari ngiandeba nimba nambaye bisagute n'ukuri kw'Imana uzi ko ari ingende mu Kristo uzi ko ari kwambara ko Kristo uzi ko ari kwikwanka ko bakristo uzi ko ari kwambara ko bakristo ingeso zanyu zimere nkuko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo ingeso zanyu zimere nkuko bikwiriye nisho kusana ishimana dushaka niyo niyo message ari mugabo ingeso zanyu nije wasakurije ungasakuje bana bamama natangaye reka mbivuge neza hebe no mu isoko imbere y'Imana hari abantu bamwe usanga uko yicaye yamara kikanga abantu bashize uza wicara habe no mu gikoni uzi ngo ngomba kwicara ntegereje ko n'abandi bantu bashika meze neza hakite ikitante yipfumo dije nyine tishonte yipfumo n'abandi no mu nzira kiwikanga uzutambuka ngumvoro mu Kristo utambuka ngumvoro mu Kristo ni mucuranga wa papa mucuranga cyo kugira abakristo mufite ingeso hanze simeze ko umugezi wa Kristo hanze hapana ngo nisi ngo niko bizime kwanza 2025 sumwaka wo kuwanguka n'umwaka wo gukura mu bizimana uko filosofia izi uko ubwenge bwawe buzamuka ndakagarutse filosofia y'Abagiriki uko bagaza bavuga Abagiriki bagaza bavuga ngo ubwenge bwawe ngo burahagije kuba ngo bagira beza ubwenge ngo bakavuga ati iyo bagaza bavuga ngo ubwenge bwawe ngo nimba isezerano ryake ngo ryarasobanuye mu rurimi rw'iwanyu ngo ubwenge ngo bwacu bwonyine ngo burahagije ngo kuba bwo duhindura bere kibari mu kubabwira ngo ari imyigishirize y'abantu batize ngo n'ubukristo bw'abantu batize siko ari mu kubabwira ngo n'imyambarire y'abantu batize hapana mureke mbabwira ijambo ry'Imana uko rivuga semeni amen abakristo nibo baza bagenda bareberwa aho yizize hapana abakristo kureba kuzopagana nimba ari imyambarire abakristo bagomba kuzobareberwaho bakarerwa bakavuga ngo njewe bazoza barera modele kuyanje abandi bari mukama babwira ngo barize barajijuka siko baso ngo abize agatabo kawe uri mu nguni wala uri mu nguni kenda dakwa wala uri mu nguni Ibilisi ahaganira na Koyikoyi baganira amagambo abiri ngo aramubwira ngo turi mu mubare w'abantu babasha kurimbuka twebwe jewe wowe Koyikoyi na Ibilisi na data buje shitani usufere ngo turi hafi kurimbuka
ariko ndakwingize wowe wasigaye ubu kuntu bari bameze imwe ngo yabaga ku myugariro y'ikuzimu ngo nisi agenda aje hagati ntiyaba ku isi ntiyaba no n'ikuzimu noneho koyikoyi iwe bikuzimiriye hasi ngo agahamagara uwabo akamubwira ngo wowe wagize umugisha wo kutaja ikuzimu ndagusabye wowe uzi useruka hanze bakakubona ndakwingize uzigisha abandi bantu kitugashe twenyine tuzogira umubare mutoya twojana nabo apana ko turi batatu gusa jewe nawe na data buja tudushe twenyine ngo aramubaze ngo se nogira gute aramubwira ngo uzoshuka abandi bantu no bashukisha ngo uzobashukisha kuvuga ryazina ngo ari ibyo baturage semeni amen dore tuzashukisha abantu ngiki uzobabwire ngo kuvuga ryazina ngo n'ibyo baturage n'ibyo bagore batize n'abagabo batize ikigira kabiri ngo uzobinginge ngo nzibakaza bajana ya Bibiliya cyagitabo cyabo bakazakijana ngo babwire kuko abaza bakijana ngo ari abasuba ari abantu batize ngo nubona ugize gucuruziro ngo tuzojana umubare mwe aramubwira ngo se nzobigenda gusigize mbwira yindi namimwe ngo uzobwira urubyiruko kuko abanyabwenge ngo nubona rugize ubwenge bakwemere kuko abanyabwenge ngo uzobusaze ngo usaze ubwenge bwabo ngo bamere kuko kabangoye umugi ngo ubwenge bumere ngo nk'urumogi kubusinzi bw'urumogi ngo nubona babaye gutyo ngo baziyakana ryazina ngo bazanga Bibiliya ngo tuzobona imbaga nyamwinshi tuzojana nabo muri gete bavandi ndasuzakira ubutumwa bwiza bwa Kristo amen.